Yesu ashimwe bene data, twongeye kubasuhuza abakunzi ba programme yacu hanurira umunsi wawe. Uyu munsi turagendera muri Yosuwa igice cya mbere umurongo waho wa gatanu. Ijambo ry'Imana ravuga ngo nta muntu n'umwe wanda kuguhagarara imbere iminsi yose yo kubaho kwawe. Nkuko nabanaga na Mose niko nzabana nawe, sinzagusiga kandi sinzaguhana. Imana yacu ihimbazwe. Ereka twature dukoresheje a nta muntu n'umwe warinda kuguhagarara imbere iminsi yose yo kubaho kwawe. Amen. Mu izina rya Yesu wa munsi we urumunsi udasanzwe, aho Uwiteka afunguye amarembo yaramaze igihe afunze. Uwiteka anyaguriye amayira. Uwiteka azibuye imiyoboro yari yarazibye, imiyoboro inyuramo umugisha. Uyu munsi Uwiteka arazibuye amarembo anyuramo ibyiza bikaza binsanga. Uwiteka arayuguruye. Oh haleluya, amarembo anyuramo. Oh haleluya, ibirori n'umunezero Uwiteka arafunguye. Oh haleluya, wa munsi we urumunsi udasanzwe. Yesu ari rimwe gatanu, nta kizampagarara imbere, nta uzampagarara imbere, ntabwo imiryango yanjye izifunga. Oya, izahora ifunguye. Nihagira umpagurukira Uwiteka aramutsinda hasi. Uyu munsi umunsi udasanzwe, aho Uwiteka atsinze hasi ibihanda yari imenyere gufunga amarembo yanjye. Byajyaga bifunga amarembo yanjye Uwiteka bitsinze hasi. Byajyaga bifunga ijuru ryanjye Uwiteka bitsinze hasi. Byajyaga bifunga haleluya amarembo y'umugisha, imiyoboro y'umugisha, ubuzima bwawe Uwiteka bitsinze hasi. Nta kintu na kimwe kiri mu mpagarara imbere, nta muntu n'umwe uri mu mpagarara imbere. Oh haleluya, oh haleluya. Uyu munsi ndetse n'indi minsi yose izakurikira haleluya, nta uzampagarara imbere. Uzampagarara imbere afite misiyo y'ikuzimu, wazajya agwa imbere yanjye mureba. None ndavuga ngo wa munsi we uri umunsi udasanzwe, aho mfashe mpiri iyindi minsi yose nkavuga ngo nta uzampagarara imbere. Yosuwa rimwe gata, nta uzampagarara imbere, nta bariyeri. Oh haleluya, nta kintu na kimwe kiri bumfate mpiri, nta kintu na kimwe kiri bumbuze gutambuka, nta kintu na kimwe kiri bumbuze kwinjira mu mugisha, nta uri bumpagarara imbere. Uyu ni umunsi Uwiteka anyaguriye inzira. Ni umunsi Uwiteka mfungura amarembo. Ni umunsi Uwiteka nshyize ahagutse. Ni umunsi Uwiteka nyinjije mu byiza. Mu izina rya Yesu nta kizampagarara imbere, nta uri bumpagarara imbere. Mu izina rya Yesu amen.